Yego. Kandi ngana na Data, cyangwa se Nibyo. mu yandi magambo, ngana Data. Nibyo. Ndagira ngo tuganire rero, ubwo nginde kuri Data, ngiki cya Data, kugira ngo tuganire. Urakoze cyane, ubivuze neza, uravuga ati ngana Data ni imfura ingana na se. Murakoze, baguha amashyi. Maze rero ugize uti ngana Data, kandi urabisobanuye neza, uti imfura na se barangana, ndi imfura ya Data. Yego. Mu yandi magambo, naganiriye na Data, kandi ibyo twaganiriye nibyo ngenda ashyira mu bikorwa. Niyo mpamvu tuganira hari n'abandi batoya, kugira ngo umuco wacu uzagume ubeho, utazatubana ico. Nibyo. Maze rero nahoze numva ikiganiro cyawe, nsanga amazina ya Data niyo nabanje, ariko nakomeje kumva witwa Celestini. Ntabwo namenye nimba utarabanye na so ngo aguhe izina. Numvise Celestini gusa, nta rindi zina ry'umuryango ufite. Urakoze cyane. Uriganireho, uze kujya mbara ibyo ngarukaho. Urakoze cyane, ubivuze neza kandi nibyo, ni imfura ingana na so, kandi umubyeyi dutaramana buri gihe, kandi abataramanye neza barongera, kandi n'abakirana baziranye burya barongera. Ariko mubyifuje, iwacu turi abakirisitu, ntabwo turi abapagani, twagira izina rimwe kuko twarabatijwe, tugira n'iry'umuryango. Amazina rero ya data ni Kayonga Emmanuel, amazina yanjye Bishweka Celestin. Urakoze. Urakoze nawe, bongere bagushimira abo turi kumwe. Ntabwo twari twakumenye, twari twumvise Celestini tugira ngo wavutse ejo abapadiri bageze ino, tugira ngo nuko, ariko batwibwiye, atubwiye ko yitwa Bishweka Celestine. Bishweka, turamushimiye cyane. Maze rero uje utugana, ariko kandi ikiganiro cyawe ndacyumvise neza, nsanze ufite ingingo ikomeye. Ariko kandi ubwo dusanze mu gitaramo, twagira ngo tukubwire ko twakwakiriye, kandi umukuru wacu yakwakiriye neza, twabishimiye. Ariko ubw'ingingo uzanye ikomeye, turaza kuyiganira. Ariko nyogokuru atarasaza, twajyaga tumusura, twahagera hanyuma akaduha amazi, akadukarabya, hanyuma akatubwira ati mwicare hariya ku mukeka, ku musambi, hanyuma mumbaragurire udukuru, mumbaragurire udukuru. Udukuru rero burya nitwo tubanziriza inkuru, hanyuma abantu bakaganira bya nyabyo. Urugendo rwakubereye ruhire? Urugendo rwa mbere ruhire. Tuganirire, rwagenze, rwabaye ruhire byanyu, nuko duha udukuru, hanyuma dusasire iyo nkuru. Iyo nkuru iraremereye, ikwiriye kubanzirizwa n'udukuru. Tubwire udukuru tw'urugendo, hanyuma dushime Imana ko yakurinze ku rugendo. Urugendo rwabaye ruhire, ngaho ugera kuki. Urakoze cyane, mubyeyi mwiza. Ngira ngo umuryango wacu turangwa no gushima, kandi uko umbona angana gutya, nk'uko ubivuze ati twasuraga umubyeyi, akaduha umusambi, tukicara, tukamuganiriza udukuru. Uko mbona angana gutya, ngana n'umubyeyi Fideli, sinagira udukuru, ahubwo ngendana inkuru nkayizana mu gitaramo, tugatarama. Maze nyakubyara wabyaje, inkuru ngendana ni inkuru. nziza kandi ariyo basanzemo nk'igitaramo cy'umuryango murimo. Icya mbere ni uko turi gushimira Imana kuko yaturinze nawe ikabarinda, tukaba tugeze ku mpera z'umwaka turi bazima kandi tutaramanye, kandi iyaduhuje ikomeje kuduhuza. Urakoze cyane. Ahasigaye inkuru, buriya ubara inkuru no utayihagazeho. Njyewe icyo mvuga ni ubutumwa bw'umuryango aribwo nabagejejeho, maze mubyeyi, kuko nsanzwe ntacyo mburira mu muryango wanyu, n'ubundi bukomeze kubagirira umugisha. Murakoze. Reka muvandimwe Celestin. Karame. Iyo umuntu aba ari mu rugo nyine arayibara. Yego. Waba unatubwira nimba Nyamasheke imvura yaraguye neza, n'imyaka ikaba iri kwera neza, ikaba imeze neza. Habaye n'ikibazo kandi nabwo mwakwirakwiza, nabo ukatubwira tukamenya uko bimeze. Mubyeyi mwiza. Iyo bari inkuru y'ibintu. Mubyeyi mwiza Fideli. Ariko ko ufite inkuru nziza. Nk'uko dusanganywe, urabizi, icyoko cy'iwacu nicyo cy'iwanyu. Umwero w'iwanyu niwe iwacu. Imvura yaraguye kandi twageze ku mwero. Wumva. Turimo dusarura kandi umwero urahari, ibishyimbo birahari, ibigori bimeze neza. Icyoko cy'iwacu ni cyiza kandi ikiwanyu namwe ni cyiza, kuko byonyine uko twabasanze n'uko mwatwakiriye, murabona ko icyoko ari kimwe. Murakoze cyane. Nta biza mwahuye nabyo? Nta biza, nta bihari, kandi murabizi ko leta yacu ikomeje kutubera amaso. Turagenda tubyirinda kugira ngo bitazongera kudukoraho. Ibyo rwose nanjye ndumva yuko nawe ikirere kimeze neza. Niba nta biza mwahuye nabyo, urumva ko Nyamasheke ari amahoro. Ni amahoro masa. Kugira ngo umuryango nawo turi kumwe bakomeza kugenda baganiriza si icyifuzo cya Celestin, ni ugusaba umugeni, kandi afite abo bazanye, baje n'umuryango mugari. Hari ufite impamvu yatuma tutangira gusaba umugeni, hari ufite icyo ashaka kubaganiriza kindi yababwira, noneho tukabona umwanya uracyari uwacu kandi nawo uracyari uwo kugira ngo tuganire. Muzi ko Nyamasheke ari amahoro, barejeje imyaka imeze neza, nta bahuye nabyo. Numva ko ibintu bimeze neza kandi natwe iwacu ni uko. Kugira ngo mwabibonye. Yego. Byemeza uyu muryango ntubone gutya, nakubwiye ko baje bikwije, ariko si ibyo gusa, mubyeyi mwiza, nabonye bagendanye n'isibo eshatu, mushaka mu buryo buno rwego butatu butatu. Ubwo butatu rero butagatifu nabonye bagendanye na dohoka na kimoni zabo n'amatakika ufashe guhurira akabyaro byaje. Aho ryashoboye nawe twigenge nk'uko arimo kwigenge, twamaye amashyi y'umubyeyi mukabyara. Murakoze cyane, mwongere.